Umva ukuri, ubusore n'ubutunzi. Umuntu mu buzima anyura mu bika bitandukanye. Hari igika cy'ubwana, hari ubugimbi, hari ubusore, hari ubukwerere, hari n'ubusaza. Igika cy'ubusore ni igika cy'ubutunzi. Bibiliya yabivuzeho mu gitabo cy'umubwiriza igice cya 12 umurongo n'uwa mbere. Haranditse hati: uje wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe, iminsi mibi itaraza n'imyaka itaragera, ubwo uzavuga uti sinejejwe nabyo. Uyu mugaragu w'Imana Salomo wari ushorewe n'umwuka wera, akurikije ko ubusore ari ubutunzi, yibukije umuntu wese ati uje wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe, iminsi mibi itaraza. Ni ukuvuga ngo uyu muntu akiri umusore aba ashoboye gukora byinshi, aba ashoboye kwigeza kuri byinshi. Mu gitabo cya Yohana ibice 21 umurongo wa 18 naho Yesu ubwe yaravuze ngo ukiri umusore warikenyezaga ukijyana aho ushaka, ariko numara gusaza undi muntu azagukenyeza akujane iyo udashaka. Ibi bisobanuye ko iyo umuntu akiri umusore aba afite ubushobozi bwo gukora ibyo ashaka. Rero ubusore ni ubutunzi. Ntukabupfushe ubusa, ntukiyandarike, ntukabuhe inzoga, ntukanywe ibiyobyabwenge, ntukishore mu busambanyi. Erega iyo upfubije ubusore biragorana kubupfubura. Umugayo wo mu busore ushobora kugukurikirana mu buzima bwawe bwose. Reka nkubwize ukuri, ubusore ni ubutunzi. Uzabufate neza, uzisunga ijambo ry'Imana, uzemera inama za Bibiliya, maze kubera umuyobozi mu gika cy'ubusore bwawe, bizatuma ugira amaherezo meza. Umva ukuri, ubusore ni ubutunzi. Imana iduhe kubuha agaciro mu izina rya Yesu.